Niyo kwa Padisha ndayizi sha. Ni njyewe. Zara ntabwo batumenye. Wagira ngo ni Gilbert. Oni jibe na muyi rwose. Aha bahita ku Gisozi. Hano kwa Rubangura nyamara. Aha ni ku Gisozi. Aze mujye kwa Rubangura. Ndahazi ni ku Gisozi. Suzuba suzuba suzuba. Turemba amazi. Barayiga bahita Etegisirwa. Imodoka idutwara abantu mukazibona. Mubwire ko tugeze kuri cya gipangu. Nta gucamo, ntabwo irimo gucamo. Hari igipangu gifite amabuye y'umuhondo. Aha rwose naha ndahazi, njye ndahazi naho uretse utwo turimo tugonga, uretse Kigali. Akagabo kazi moto. Kameze nka Gilbert. Cyakayibanda runini. Simbuka, simbuka. Ndagitsinda. Mbega ahantu Kwiyambutsa. Ewe. Turuhuke. Turuhuke ma. Yewe mbega Kigali nziza we. Mbega Kigali, mbega Kigali, mbega Kigali, mbega umujyi. Mbega umujyi we. Mbega Kigali, mbega Kigali we. Ye? Abantu bari kutureba, bari kutureba. Bari kutureba abasirimu ahubwo. Turi abasirimu. Harimo ibintu ari ikintu kiryoha kidusetse. Ku muhanda w'umwuga kwiyambutsa. Ni ubusirimu cyane. Be ninde washobora? Ninde muntu tugenda ahubwo? Kusetse. Ninde muntu wacu wakamukana wawe? Mbega Kigali, mbega Kigali. Urasi Kayibanda. Nika Si ya modoka igiye kuza kwa padiri. Iyi ndayizi. Amata y'abana. Niyo kwa Padisha ndayizi sha. Ni njyewe. Zara ntabwo batumenye. Wagira ngo ni Gilbert. Oni jibe na muyi rwose. Mbega Gilbert hano. Ako kitwirangira kibonye. Bavuze ngo ntitwamuhoye. Eh. Ah, kamaje Gilbert, mbega Gilbert. Dore Gashugi. Urasi Gashugi. Ni njyewe Gashugi. Gashugi. Ni njyewe Gashugi ntabwo tubonye. Ni twebwe. Hasi abo bantu. Sha abantu b'inaha nta kigenda cyabo rwose. Sha iyi modoka ndayigura mu mwaka umwe. Mu mwaka umwe sha wenda kugura sha. Yamenye. Yatumenye. Yatumenye. Aratumenye. Aratumenye, aratumenye. Hano twahora wambukira hano. Twagiye. Eh, dore we Nyabarongo. Nyabarongo iri hano. Nyabarongo iwacu. Uzi ko n'ikigawa Nyabarongo? Iri hano pe. Twabishe kuri mugabo. Twabishe kuri mugabo. Kugenderaho sha. Dore sha Paul sha. Dore sha, dore Kayibanda. Eh, ndamuzi uriya, ndamuzi. Dore indege yo ku kibutaka. Eh, Kanombe, wowe wazibonye? Aha ngaha ho aracu wambaye ndakurahiye. Nganda uranyambuka. Uretse basi atagonga. Shira sha. Mbega ahantu, mbega ahantu. Hano, ubaye Aha bahita. Ese si Kigali? Kwa Rubangura se? Aze kwa Rubangura twageze? Aha bahita ku Gisozi. Hano kwa Rubangura nyamara. Aha ni ku Gisozi. Aze mujye kwa Rubangura. Ndahazi ni ku Gisozi. Suzuba suzuba suzuba. Turemba amazi. Barayiga bahita Etegisirwa. Imodoka idutwara abantu mukazibona sha. Yanyu banyamita nyikurura ingofero. Twagiye. Tubona hano hafite ubwenge bwinshi cyane. Kigali bafite ubwenge bwinshi cyane. Yes. Watari. Moto. Rata ntabwo twibye. Ngo turige ntabwo turabasha. Abasirimu ngo bareba. Abasirimu nkatwe sha. Abasirimu ngo turabasirimu. Iri kote n'iri ngisha. Iyi shati urayizi. N'iyi nkweto, inkweto ya kereyo. Aba ntabwo batuzi sha. Hariya bahita Iriya ndahazi hose. Sonatube. Ina akaraka. Iriya ndahazi hose. Hano mu mujyi kwa Rubangura. Uriya amasipure nk'ayo iwacu. Twa tuzu tuba mu nde. Uriya amasipure nk'ayo iwacu. Twa tuzu umase. Akantu urwana harara. Ngiye kujya ubu ngubu mu kanya, mu minsi mike ngiye kubona akazi. Urumva ngiye nicara kuri arebe yikaraga. Nimwe muri sere kwa Kayibanda. Nimwe muri sere kwa Kayibanda. Urayizi? Uramureba? Azahita hama ibirungo, hama ibirungo, hama ibirungo. Njye gutora ikaramu hano inyuma yanjye, bahita iya ntebe yita yikaraga nk'igitifu, igitifu iwacu. Intebe bayiha umuntu wize sha. Dore. Intebe bayiha umuntu wize. Amashuri arutaye n'igiye ku isi n'amashuri ya bake. Ku isi niyo bagenderaho. Bari amashuri yigiye kwa padiri. Ntabwo hazi. Muri Sarayi. Muri sere no ku kiliziya. Yamparanira. Mu Kibeho. Wowe wize mu Kibeho wowe? Jewe nize mu Maranira. Wowe wiga mu Kibeho, ariko ntukabeshye. Jewe nize mu Maranira. Ntukabeshye. Jewe ndi ikintu mpanga cyane. Mpanga yaheye. Kareka. Maranira nabaga uwa mbere. Emera nkuyobore. Emera nkuyobore. Isigaye ndayizi. Yewe yayigenze bo muri za 85. Uzi ko hano wanaharara? Ko ndahari ikinogo. Ko ndahari ikinogo. Hano hari ikinogo. Hano hari ikinogo we. Tujyana sa abazungu wasanga harimo abantu. Hano wasanga harimo n'abazi. Ngo turabakeye. Are. Twabamenye. Ntawe nyandi umusirimu. Mwumva ko bashaka kunyambura. Are. Segahasha. Yewe ntabwo bese. Reka shuti. Nabonye mwana w'ibizambo. Ikamyo cyangwa twabitse. Wapi bana? Ni twebwe. Twebwe sha. Gato kama tumenye. Se tumenye. Tumenye Yesu tuzi. Ubu ngubu twaba star twari Kigali. Aba star. Abapolisi baciye. Leta. Polisi babandi baba bafite imodoka zo mu mihanda. Ubonye leta. Ubonye leta mwana. Tugende mwana. Tugende buriya tudutwara. Bwa batumenye buriya. Batumenye za polisi barakuzi. Batumenye. Ariko ubu turi abasirimu. Eh? Hatumenye buriya. Hamenye ko migambi. Nawe uza kwishyira hejuru ye. Ariko mbega urujya n'uruza rw'imodoka ziri hano bana. Harimo n'amadege. Hari umwaka umwe. Harimo n'amadege hano. Hari umwaka umwe ndategurisha ibitoki byanjye. Mbwira abantu yose amafaranga bitari muri iyi modoka. Nanjye ndayigura. Amashami. Ahubwo rero telefone. Yego. Bamubwire. Twebwe. Ntabwo tubonye sa. Bamubwire rero telefone. Gurisha iriya shyamba. Bw'imodoka. Gurisha iriya shyamba. Rero ngurisha bya bitoki. Ngurisha n'imigende nk'itatu. Yego. Zo tugura imodoka. Tuzagwa cya kimeze nk'icya gihombo. Cya kimeze nk'ikidege. Kino kidege. Nzaga abashoferi b'akigingi. Ntabwo umuntu unyobora muri Nzi imodoka. Mwene yizi. Ayitwaye kera ku 80,000. Mwene yizi imodoka se yizi. Yizi nanjye imodoka ngiyi. Ku muriro, embrayage, feri, pinki. Kinyuma nyuma urayizi. Kinyuma nyuma urayizi gutya. Kugura imodoka. Na hano ubwo ko nakize nabaye nagiye bakayba. Kugura imodoka. Kugura imodoka, agashoferi w'ikigingi. Muri Kigali tuyifate nk'abandi bose sha. Barata, dasha, dawa, daru umukobwa. Umukobwa cyangwa ndara. Urasikambarika. Iwa rwose. Marita ni agakiza iwacu. Umwuzukuru wa Rusi. Usikora umusiko wa Rusi. Wari umwuzukuru wa Rusi ndamuzi. Shoferi ufata abanyamigambi na kare. Kandi mama y'Imana ta abasirimu bari muri Kigali. Siga. Uriya modoka igeza kwa padiri. Ndayizi zose ndazizi. Zanye ba maso. Zose ni iz'iwacu. Akora inaha haba leta nyinshi. Rwanda Kigali we. Biriya bishyamba wa. Hari ibiti, hari ibiti. Rusi wa. Hari ibiti rwose. Hari n'umunyinya. Ni inka zigabamo izuba. Muri Kigali barorora. Kirimo rose. Kirimo rose. Ibi ni imitako ariko ni imitako. Ntabwo zari inkuru. Ibi ni ibikorwa ni ibiti. Munyinya. Uzi ko wakire neza wacu. Hano irasingagiza. Irasingagiza. Ni ingagi. Gaki? Ni ingagi. Nayibonye. Yigiye mu mwaka umwe bakunda. Nanjye ndayibona rwose. Keretse nk'inshuro eshanu. Bahita guki? Ndamo hejuru. Bahita City Tower. Aho urimo urayifatira. Amoni, wana Amoni. Niwe. Amoni. Ndo Krepa. Mubwire ko tugeze kuri cya gipangu Nta gicamo, ntabwo irimo gucamo. Hasi. Hari igipangu gifite amabuye y'umuhondo. Aha. Aha rwose, naha ndahazi. Njye ndahazi naho. Ko tugeze. Baro. Ubwo tugiye ku gipangu gifite amabuye y'umuhondo. Mukama. Mukama nawe. Twahageze. Ko turi mu gipangu. Igipangu gifite amabuye y'umuhondo niho turi twahageze. Njye ndahazi. Ubwibaye gura ndahazi. Hari inzu y'ibirahure. Hari inzu y'ibirahure, inzu nyinshi cyane, hari n'amazi. Haparitse n'imodoka eshanu. Haparitse n'imodoka nyinshi cyane. Zaho ngaho saho. Ndahazi, kuri nta muryango ndeba. Umuryango wafunze hose. Mbere ko tubonye n'imbwa iri kumoka ahantu. Hari n'imbwa irimo kumoka. Naho ngaho se. Ndahazi uri kwigora, ndahazi ibindi byose. Hari idirishya rifunguye ririmo rido. Hari idirishya rifunguye ririmo rido z'umuhondo. Naho ngaho. Naho. Hagiye. Tuzamuka ngaha. Uba. Amaze kubwira. Bazo bakata twimba. Niba gaho mwende none bakamuti tubyange. Tugomba gukorana ahantu hamwe. Ha? Sahara bazaga baguharuzije ari.